igitabo cyari cyananiranye cyabuze ukwizingurura. Abakuru 24, abakerubi, ibinyabugingo, abaserafi, ingabo zose zo mwijuru habuze uzingura ico gitabo. Ngo ariko Yesu aho yari yicaye azamura ibiganza aravuze ngo ico gitabo ndemeye kukizingurura no kumena ibikimatanije. Nimumuterere haleluya n'umwami w'abami yakoze ibikomeye ku buzima bwacu. Sema haleluya. Hitwagira amasezerano n'amakeya. Haleluya. Ariko bici muri Yesu imigisha yose turayihabwa. Semeni haleluya. Uyu munsi arico Yesu aza gukora ku buzima bwawe. Abungere ngo bari ku misozi baraririye intama zabo imikuku yabo bumva inkuru nziza. Haleluya. Marayika arababwira ngo nimihute mugende i Betelehemu kuko havukiye umwami, havukiye umucunguzi. Reka ndababwire byari bitangaje iyo nkuru kubona yotangura kumenya abantu ba Nyarucari naho uciye bugufi. Uyu munsi Yesu arakumenyesha inkuru nziza. Uyu munsi umukiza aravukira mu buzima bwawe. N'uyu munsi Imana ari kugirire neza. Reka tundanye no guhimbaza Imana mu baririmbyi. Abana bari cyisuganya gatoya ako bagerageze kunyarutsa hatangure kuza korale haleluya. Hejeje haza korale amen amen. Hejeje haza Yesu amina amina usifiwe cheo amina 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 warakoze Yesu amina usifiwe cheo amina amina amina. Gutambira Imana dushima yuko Imana yaduhaye umwana w'umuhungu akuvukira mu bugingo bwacu. Haleluya haleluya amen. Kino kintu gikomeye cyane yaduhaye umwana wayo avukira mu bugingo bwacu. Niyo mpamvu tugiye kumutambira tumushima. Shami gisimba papa abanezerewe kuri uyu munsi wa none tuzamura ibiganza. Haleluya haleluya amen. N'umunsi w'agaciro. Iyo Yesu ataza kuvuka ntaba yaranapfuye, ariko kuba yazo ku uyu munsi yavukiye mu bugingo bwacu ni nayo mpamvu azaducungura. Shami gisirimba adushiremo ingoma ya piano tudumirize ingoma. Haleluya. Buri wese gerageze shima Imana. Shima Imana buri wese ahari. Uyu munsi twabonye impano ikomeye cyane ku bugingo bwacu. Uruwera mwami Imana itaremwe byose bigushime. Tuzamuye ama
tuzaniye tuzanye iminyago uruwera
imana twese. Bamaze kwicara ariko subira uvyaguruke dushimire imana. Tuyizamure amaboko tuyibwire ngo mana turagushimiye waduhaye umwana wawe, waduhaye umuhungu wawe Yesu, waduhaye imfura ikaba n'ubuheta, nawe umutangurira ntawe umuherukira, ari hejuru ya byose n'umwami w'abami. Haleluya, haleluya, haleluya. Shimira imana yawe, shimira imana yawe, shimira imana yawe, shimira imana. Haleluya, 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 haleluya. Mana ineza yawe mana ntabwo igihinduka na rimwe. Ineza yawe mana ntabwo igihinduka na rimwe. Uko wari hejuru n'uyu munsi niko kiri, uko wari mu myaka iheze n'uyu munsi niko kiri. Turagushimiye Kristo Yesu, turagushimira imirimo yawe mana, turagushimiye gukomera kwawe. Urakoze mana, tumukomeye amashyi menshi dushima izina ryawe. Komera iyo mana amashyi menshi. Reka abaririmbyi imana ibaha umugisha, musubire mu bibanza. Dukomere imana amashyi kubw'abaririmbyi. Hallelujah. Abari mu bwiza bw'Imana nimuzamura amaboko mutere haleluya. Barinzwe n'Imana ku kwezi kose uyu mwaka wose nibatere haleluya. Yesu ashimwe. Turafise impamvu zo gushimira Imana.